ako sio kukubu uri kunyiyaka kubu uri kunyiyaka ko nasi wagiye ureka kandi dore ako se reba naka hantu busa aba ni vuma kujyana naki se wowe uko bizagenda bite koko ubwo nyine nawe uzashaka umwanzuro usubireho kubikise n'ese bano uri umugabo nk'abandi ariko ubundi mutasare uramumbaza wamuhamagaye mutasi mutasi karame bayoha urimo biki kujya kuva mu gitondo kugeza amasaha ntabwo imbabura yarafatwa nta n'icyayi watetse warwaye neza kurwaye vuga ko utari bukore ku buryo nta n'icyayi turimo ngo warwaye ubwo se cyakuzanye waba ukizi cyangwa nta cyo uzi ibyo ntabwo bishoboka ariko rero niba umuntu akubwiye ko yarwaye buriya wasanga arwaye ahubwo telefone cyane se icyo kiriho urumva wasanga afite ibibazo ahubwo bibaye byiza akagombye kumuha amafaranga akajya kwa muganga da ariko arahembwa ntabwo bamwandamo amafaranga kandi ahembwa ukwezi ko ntabwo ari kuzura ariko ariko se none se bureka nkubaze kuba arwaye ukwezi kukaba kutarapfa byatuma utamuha amafaranga ngo ajye kwa muganga none urakora akazi ubu namuhembye ejo bundi arihe nabona muhembye ejo bundi erega bafite byinshi byo kwita nta mavuta tumugurira nawe urabizi ntacyo ahubwo gira vuba vuba muhereza amafaranga ajye kwa muganga atari ndaradupfiraho reka ntayo mfite urayamuha cyangwa ngiye nyamwihere ngira vuba vuba rero umuhereza amafaranga mutagenda witegure mu kanya ujye kwa muganga umuru urakira erega n'ubusanzwe n'abakozi ni abantu kimwe n'abandi ariko barahembwa ni karibu harya ngo bivuriza angahe magana abiri mirongo itanu ntabwo ariho bivuriza ubwo buri kubeshya aya mafaranga ni amafaranga magana atatu haravamo ikarine univuze ibice birasigaye mirongo itatu ubinzanire akira kandi bitebukane ariko se buriya aragenda wenyine nta no kumuherekeza utamuherekeje ndetse ubona wajya ubona imbaraga zerekeje abakozi bose berwaza ngo baherekeze ese iyo umuhana agatike wenda basi cyangwa akaji mbega amafaranga yarabuze aba ntabyuzuye ariko rero nawe uba ubona ko nta kuntu aba atagize ngo uko agira kose ni cyo cyamuzanye amafaranga ndayamuhemba yuzuye nta munsi ujya ndara gusa ibyo tubyihorere hari umuntu ngiye kujya kureba twari twahanye gahunda ndi kubona n'amasaha yarenze hari gusa manya niranerekane iryamere nta kibazo ubwo aza kuza cyangwa abyihorere nta kundi ugereye amahoro nta kibazo ukanambaye ndabona umunsi usigaye guhinduranya imyenda iyo myenda uyikura wambara abuja rwose nawe arasetse neza imyenda uzi ko ibaye mu isoko neza amafaranga yikuriye kuburayo amafaranga mu mufuka ubusa ibihumbi cumi na bibiri ngo uhemba niyo mafaranga uguramo iyo myenda buri gihe bugiye mbona uhinduranya nta bintu byarahendutse imyenda myiza niyo isigaye igura make ku mafaranga cumi na bibiri niyo uri guhinduranya imyenda ntabwo bizoroha ahubwo mabuja
ndashaka kunyongeza. Uvuza nguke? Ndashaka kunyongeza. Mwongeze iki? Mushahara. Ubwo arebye ugasanga bose bicaye muri gihugu babuze akazi barangije amafaranga wari makeya. Ese si wambwiye ko uzajya unyongeza? Ntabwo ugeze urageza ngahe. Ubu usanga akazi ukora kashimbishe wawe no wakora ukabona ko nakongeza nk'akazi. Ubwo ntako. Nta na kamwe. Kuko ibyo kwa byose biraringaniye nta byinshi bihari. Sawa. Mwongeza. Ahubwo gira vile ushisha amazi mu karabiro. Gira mpaka bino tubiri mbe nyabonye. Amafaranga nyakurahe umva ntago azi ko umugabo we ari njye wamutsindiye uzajya kubimenya nanjye tuye nk'uko utuye aho amazi ntarashyuhara mute mutasi kaname amazi ntaraboneka ego ko nda yashyushye ntajyanye no muri dushe ariko si ubundi ubu ngubu nuko mba nasa nabi ntabwo wanatorosha tebuka kananjye njye muri dushe Kumera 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 ihangane yaranyereye yari yikubise hasi rega yikubise hasi yaravunitse aranyereza ntabwenge agira ariko ahantu nawe urabizi kuhanyerera rwose ariko usana mukana wa yigenda mone zaranyereza nyine nawe ubu ngo barabimenye ngahangane ihangane sibyo ihangane nakundi nyine ihangane pe sibyo ngahangane